yitwa William Ruto aherutse gutorerwa kuyobora Kenya. Uyu ni perezida wa gatanu wa Kenya. Akaba yegukanye insinzi mu matora yabaye ku itariki 9 Kanama 2022. Nuko ibyavuye mu matora byatangajwe ku itariki 15 Kanama 2022 bibigaragaza. Ubundi ku mazina yose yitwa William Samoei Arap Ruto. Akaba yaravuze ku itariki 21 Kuboza mwaka w'1966. Akomoka mu gace k'icyaro ahitwa Sugoi mu burengerazuba bwa Rift Valley no mu bwoko bw'abakarenjin. Yakuriye mu buzima busanzwe abana b'abakene babaho muri Kenya. Yambaye inkweto bwa mbere afite imyaka 15 y'amavuko, ndetse ngo yagurishaga inkoko n'ubunyobwa mu nkengero z'umuhanda mu bice by'icyaro mu gace ka Rift Valley. Yize amashuri abanza n'ayisumbuye mu bigo bisanzwe, nyuma aza kujya kwiga muri kaminuza nkuru ya Nairobi. Abiganye na Ruto cyane cyane amashuri yisumbuye bavuga ko yari umuntu ugira ubwitonzi mu byo akora, asa n'ugira isoni igihe cyose akifata nk'umuntu usanzwe woroheje. Ababyeyi ba Ruto ni Daniel Cheruiyot na Sara Cheruiyot. Nyina avuga ko atari umwana usuzugura cyangwa se ngo agorane, yari umwana wumvira igihe cyose akaba umwana w'umwizerwa kandi utaha ku gihe. Ikindi ntabwo yakundaga kurwana na bagenzi be, ahubwo akenshi yakundaga kwitwaza igitabo kugira ngo yisomere. Yiga muri kaminuza Ruto yabaye umuyobozi wa korali y'ubumwe bw'abakristo aho ngaho muri kaminuza. Ari muri ibyo bya korali n'urusengero niho yaje guhurira n'uwari perezida wa Kenya muri iyo myaka witwa Daniel Arap Moi. Kuko kimwe na Ruto, perezida Moi nawe ukomoka mu ba Karenjin, akaba n'umukristo ukunda kujya mu rusengero. Bari bahuje ibintu byinshi cyane. Ruto rero yafashije mu gushyiraho itsinda ry'urubyiruko ryiswe Youth for Kano 92. Iryo tsinda ry'urubyiruko niryo Moi yifashishije mu bikorwa byo kwiyamamaza kugira ngo agere ku butegetsi mu mwaka w'1992. Kimwe no mu bikorwa byakozwe n'urwo rubyiruko rwamamaza Moi nuko rwagendaga runyanyagiza mu baturage miliyari z'amafaranga yaho ngaho muri Kenya kugira ngo bazatore Moi. Icyo gikorwa kikaba cyaraje no kunengwa kubera ko cyateje ihungabana ry'ubukungu ryabaye muri Kenya mu myaka ya 1990. Bivuga rero ko ari aho Ruto yakuye umutungo yahereyeho. Ruto yinjiye muri politiki yanyuze muri iryo tsinda ry'urubyiruko, atorerwa kuba umudepite mu mwaka wa 1997. Nyuma y'igihe gito aba umwe mu banyapolitiki bazwi cyane aho ngaho muri Kenya. Ruto yazamuwe cyane na perezida Moi, yabanje kumugira umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'umutekano w'imbere mu gihugu, nyuma aza kumuzamura amugira minisitiri wuzuye. Bigeze mu mwaka wa 2006 nibwo Ruto yatangaje ko yumva yifuza guhatanira umwanya wa perezida wa repubulika mu matora muri 2007. Icyo gihe yatangiye gukorana bya hafi na Raila Odinga nawe wari minisitiri ku butegetsi bwa perezida Moi. Ikindi Ruto yakoresheje cyane ni radio izwi cyane kandi ikunzwe n'abakarenjin ya Kass FM, akayikoresha nk'umurongo anyuzamo ibitekerezo bye. Ruto yaje kuva mu ishyaka rya Kano ajya mu ishyaka rya Raila Odinga rya Orange Democratic Movement ODM. Kwimuka hamwe ajya ahandi ngo byari uburyo bwo gushaka inzira yo kuzamuka muri politiki, kandi ngo bikorwa n'abanyapolitiki benshi muri Kenya. Ruto rero yaje gutsindwa amatora y'imbere mu ishyaka ryo gushaka uzahagararira ODM mu matora ya perezida wa repubulika by'umwihariko muri 2007. Icyo gihe yahise afata icyemezo cyo gufasha Raila Odinga wari urihagarariye mu bikorwa byo gushaka amajwi. Yari hafi ya Odinga amufasha mu gihe cyose cy'amatora, kugeza ubwo bitangajwe ko Mwai Kibaki wari uhanganye na Odinga ari we watsinze amatora icyo gihe. Nyuma rero gutangaza iyo ntsinzi ya Kibaki, hakurikiyeho imvururu zamaze igihe kitari gito. Perezida Kibaki na Odinga bamaze kwemeranywa gukorera guverinoma ihuriweho na bombi,
Ruto yahise atorerwa kwa minisitiri w'ubuhinzi nyuma y'amatora rero muri 2013 William yaje kuba vice president wa president Uhuru Kenyatta uri cyo igihe utari wemerewe guhatana mu matora yo ku itariki 9/8/2022 komande byiri yemerewe n'itegeko nshinga ryo muri Kenya zarangiye Ruto yiyamamaje ku mwanya wa president wa Repubulika ari kumwe n'abandi bakandida batandukanye harimo na Raila Odinga amatora yo ku itariki 9/8/2022 ari amatora ashyushye cyane yaba Ruto yaba Odinga bose bari bafite abafana benshi babashyigikiye ariko nkuko biriya mu Ruto yabyivugiye ubwe mbere yuko ibyavuye mu matora bitangazwa ari abaturage rero batamuhaga icyizere bavuga ko yigerezaho kumva yahangana na Raila Odinga mu matora uyu Odinga yarashyikiwe na perezida Uhuru Kenyatta muri aya matora igituma babivuga batyo nuko yaba Odinga yaba Kenyatta bombi bakomoka mu miryango izwi cyane aho ngaho muri Kenya ugihe Ruto akomoka mu muryango utazwi cyane abwo ari umunyapolitiki wagiye azamuka buhoro buhoro anyuze mu mahuri rero byiroko amateka ye rero yo kubakomoka mu muryango ukennye birinda mu byafashije Ruto gutorwa n'abantu benshi cyane cyane bafite amikoro make uko bibonaga cyane mu mvugo yakoreshaga yiyamamaza w'igihugu cy'abiyuha koye igihugu cy'abiyuha kuya ni rimwe mu magambo yakundaga gukoresha yatumye rero bamufata nkaho ari mugenzi wabo akaba yabazamura aramutse abaye perezida ibyavuye mu matora rero ku itariki 9/8/2022 yatangaje ku itariki 15/8/2022 bigaragaza ko iriya mu Ruto ari wegukanye insinzi yo kuba perezida wa gatanu wa Kenya yabonye amajwi agera kuri miliyoni 7.1 angana na 50.49% mu gihe Raila Odinga bari bahanganye yabonye amajwi miliyoni 6.9% angana na 48.85% nyuma yuko bitangaje ko William Ruto ari we wabaye perezida wa Kenya yasezeranyije ko atazigera yihorera ku muntu wari we wese bagiranye ibibazo yavuze kandi ko nta mpamvu yo kugira impungenge kuko ari umuyobozi w'abanyakenya bose ari abamutoye ndetse n'abataramutoye ari abantu benshi rero bifuje yuko twagaruka ku magambo yahindura ubuzima yagiye avugwa na William Ruto mu bihe bitandukanye munyemerere uyu munsi tuyagarukeho igeze kuvuga ngo kubadukoreye ibintu bibi ntibagire ikibazo kuko nta mpamvu yo kwita ku byahise ubu turareba imbere nta mpamvu yo kwihorera iki ni igihugu cyacu nta mpamvu yo gutangira gutungana intoki cyangwa se guterana amagambo tureba imbere ku byateza imbere igihugu cyacu William Ruto yaravuze ngo iyo mvuze kugukubitika kwanjye ntabwo mba nyina nanyuze mu bihe bikomeye byo guhangana n'ubuzima ndibuka mwaka w'1978 nacuruzaga inkoko icyo gihe sinizeraga ko nshobora kugira icyo mbacyo none uyu munsi umwana waturutse mu cyaro wirwanyeho ni perezida w'igihugu yaranavuze ngo ntabwo ari itegeko kugomba kuba ufite impamyabumenyi ya kaminuza kugira ngo utsinde impamyabumenyi ni ngombwa ariko ntabwo ari byo bituma umuntu atsinda Bill Gates ntabwo afite impamyabumenyi ya kaminuza tugomba kurenga imyumvire yuko inzira rukumbi yo kuba umutsinze muri ubu buzima ari ukugira impamyabumenyi ya kaminuza Ruto yaravuze ngo dufite amahirwe yo guhindura Kenya igihugu cy'amahirwe aho umuntu wese ukora cyane agomba kubihemberwa atitawe kuwo ari we cyangwa se ahakomoka aranavuga ngo buri bucuruzi bugomba kubaho kurindwa no kuzamurwa kugira ngo bwaguke kandi bube bwiza kurushaho yaranavuze ngo mumbabarire cyane kuko njye ndi umugabo w'imihigo ndi umugabo w'ijambori ndi umugabo uri kuri misiyo nta mwanya mfite wo gusubira inyuma cyangwa kumanika amaboko gahunda yanjye iracyakomeje yo kubaka ubukungu butanga amahirwe angana kuri buri wese guhanga imirimo guha imbaraga imishinga no gushyigikira inganda yashimangiye rya jambo riri muri Bibiliya ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ibindi byose muzabyongererwa
riri muri Matayo gatandatu 33. Igeze no kuvanga ikibazo gikomereye igihugu cyacu no mubare munini w'abangavu basambanywa n'abagabo bakuze bikabaviramo gutwara inda bakiri bato batararangiza n'amashuri yabo. Niba uri umugabo wa nyawe akumenyesha ko hari abagore bahagije hano hanze muri Kenya kandi bagwije imyaka y'ubukore ariko ukava mu bana bato. Hari namwe mu magambo yamwongereye igikundiro atuma ahundagazwa amajwi. Hari nkaho yagize ati abanyakenya ntibafite umwanya wo kugerageza kwibeshya ku bayobozi badafite amateka y'iterambere mu gihugu cyacu. Amatora rusange yo kuyakenda kanama azarangwa no gufata icyemezo gikomeye ku baturage b'abanyakenya ashingiwe ku bibazo bafite n'ibyifuzo byabo. Hari naho yigeze kuvuga ati ni gute guverinoma ishishikajwe no kwica demokarasi yandikisha amashyaka menshi mu gihe yananiwe gukumira inzara n'umutekano muke mu banyakenya. Yigeze no kuvuga ngo nizera ko perezida nyawe aruhuza amagambo ye n'ibikorwa bye. Aranavuga ngo nk'uko twubaha abantu bose ndetse tukubaha n'ibyo bizera niko twifuza ko natwe twubahwa ndetse tukubahirwa ibyo twizera. Ruto yaravuze ngo igihugu cy'umuntu nkanjye wirwanyeho igihugu cyo kwagura ubucuruzi bwose niyo bwaba ari ubuciriritse. N'andi magambo yashimangiraga ibikorwa zakora nyuma yo gutsindira kuba perezida w'igihugu yaravuze ngo ubuyobozi ngiye kuyobora ugiye kuba ubuyobozi bugiye gukorera abanyakenya bose mu buryo bumwe baba badutoye cyangwa bataradutoye. Aranavuga ngo mbere yo gutekereza no kuganira ibyo gusaranganya ubutegetsi dukwiye kwita cyane ku guhindura ubuzima bw'abanyakenya. Yaranavuze ngo intego yacu ni ugukora no kubabaja b'abahinzi abacuruzi bato urubyiruko n'abagore. Intego yacu ni ukuba abakozi baba bande bamaze igihe kinini bafatwa nk'aho atari bo b'ingenzi mu gihugu. Mu magambo yose William Ruto yavuze rekanya soreze kuri iringiri yaravuze ngo gahunda yanjye ni ukongerera ubushobozi miliyoni z'abanyakenya bafite ubushake bwo gutanga ibishoboka byose kugira ngo bagire uruhare mu iterambere ry'igihugu cyacu. Rero namwe mu magambo harimo n'ay'inkomezi y'umuhasara umwana wavuye kure habi utarakunze yuko uko yavutse bigena uko azapfa agahanyanyaza akirwanaho agahinduka perezida w'igihugu. Urugero rwiza rw'uko nta hantu kure Imana itakora umuntu. Kuvuka ukennye si ikosa ryawe, burya ni ikosa ry'ababyeyi bawe ushatse wanabibashinja, ariko gupfa ukennye ni ikosa ryawe abazagukomokaho bashobora kuzabigushinja. Iri jambo rero rya Ruto abaryifuje nizere ko ryabanejeje, burya ushobora kumva amagambo y'umuntu ukamusobanukirwa neza kurushaho no kwa kumva amateka ye kubera ko amagambo ye igisobanuro cy'ibitekerezo bye ibyo utekereza bisesekara ku munwa. Iri jambo rero ryagucitse reka duhurire kuri YouTube channel /TV yenda ukore subscribe tuyo tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima. Ushobora no kunkurikirana kuri Instagram no kuri Twitter aho hose nitwa Dashima 250.